Hello my guys, yanguhaye ikaze, tugiye kubana twabana muri kino kiganiro. Nkwifurije kugira umunsi mwiza. Nta kindi rero, uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo nshobora kureba abantu bakoze subscribe kuri channel yanjye. Ubu tugiye kuba turarebana ino video kugeza irangiye. Tugiye kureba uburyo turaza kureba abantu bakoze subscribe. Uraza muri search, noneho wandikemo izina rya channel yawe, noneho nurangiza uryandike. Ubu tugiye kureba abantu bakoze subscribe, tuze tubarebe, tujye tumenya ngo kanaka yakoze subscribe na kanaka yakoze subscribe, kugira ngo urebe ngo ba kanaka na ba kanaka bakoze subscribe. Uraza ukandeho noneho hano kuri subscribe, hano kuri ku izina ryawe, urahita winjira hano. Nta kindi rero, urabona ahangaha handitse ngo "See your subscribe", niho uraza ukaba wakanda. Ibi ngibi rero, ino ni update nshyashya ibaye iba yaza muri ino minsi mikeya. Nawe ushobora kuza kujya kuri account yawe ya YouTube, then ukareba ko ino update yabaye nawe yaza kuri YouTube yawe, ukanareba ngo wagwana bimeze bite. Urabona aba ni abantu bakoze subscribe. Nshimira cyane cyane umuntu wakoze subscribe kabisa. Okay, urabona noneho hano hantu handitse ngo latest, ndakeka haragaragara. Kandi aka kantu ushatse wajya ukora na subscribe, then utagiye ngo what nyine, utagiye kureba ngo wagiye kureba amavideo. Then urabona ko gutya nkoze subscribe, bano bantu bakoreye subscribe. Noneho then urabona hano handitse ngo latest. Ubwo tugiye kureba noneho aba ni abantu baheruka twari turi kureba bakoze vuba subscribe vuba. Noneho tugiye kureba abantu bafite subscribe nyinshi uhereye ku wa mbere bakoze subscribe, sorry, bakoze subscribe. Urabona uwa mbere ni uyu nguyu. Uko nyine bakurikirana ni nako baza ku muntu ufite subscribe nyinshi. Noneho ushobora no gusanga warayikoze ariko atagaragara. Uburyo atagaragara nabyo bihishe nyine, akaba atajya ku mugaragaro ngo bigaragare, nabyo nabibereka nyine. Ukajya ukora subscribe then, ariko ku buryo nta muntu wazigera areba ko wakoze subscribe ngo akuboneho kuri ino lisite iri hano. Nta kindi rero, nayo iyo videwo ubutaha twazayikora, ku buryo ushobora kujya subscribe, then ntihagire umuntu umenya ngo wakoze subscribe, ntukajye ugaragara kuri iriya lisite. Nta kindi rero, wibuke ukore subscribe kugira ngo video iyo ari yo yose tuzongera kujya dusohora izajya iba yakugeraho uri uwa mbere. Turi kumwe, cawu cawu mu zindi videwo zikurikira.